umva njyewe nagiye inyuma y'inzu ngiye kumena amazi, urumva nari ndimo gufura, ndagenda njya kumena amazi nyine inyuma kuri rigori. Mani nyihinguka gutya nyihingura amaso giteruye n'ibase mu ntoki, mana we nakubitanye n'ikintu bita igitsina cy'umugabo bita Ildefonse. Mani yari arimo kunyara nyine ari kwihagarika, mbega umuhambirwa ufite ikintu bita imboro we, iriya niyo bita imboro y'ingusho, umva ni nini mana yanjye, irasiramuye ifite noneho ku mutwe gutya hejuru. Mani narayirebye, noneho we ntabwo yari yambonye, njye nabaye nkimubona gusa kubera gutungurwa n'ubunini bw'iyo mboro n'uburyo nabonaga ari nziza. Ibase nari mfite yahise njika ikubita hasi, ikikubita hasi Ildefonse aba arikanze, niko guhita yegura umutwe aba arambonye, akimbura barihishe vuba vuba. Umva yabonze aranayibitse atarangije kunyara kuko yahise ayitsimba mu ipantaro. Noneho yari yambaye ipantaro nyine ifite ibara ryenda gusa nk'irya kaki. Akimara kwinjizamo bitambaro utuntu tw'utujojo kwa kundi tubona nyine ku ipantaro hari gutoha. Mana we mpita nanyisubira inyuma nirukanka. Ildefonse ubwo nawe yahise yikanga, ubwo njye nahise nigira inyuma kugira ngo abanze arangize ibyo arimo. Nibase nahise nyita aho ngaho nigira inyuma. Mana we ndatungurwa ndavuga uti cyane iki kimbonye. Ntukabona ikintu nka kiriya umaze igihe kingana nk'iki ngiki udakora imibonano. Mana we ninkubwira ngo kuva napfusha umugabo nari ntarongera gushyukwa, niko kuri, kuko icyambere nari ntarakira ukuntu nasigaye ndi njyenyine, nari mbese numvaga nta n'undi muntu ku isi nakongera kwiyumvamo nyuma y'uko umugabo wanjye apfuye. Umva ngo nanateretswe n'abagabo benshi b'abakire ku kazi tugiye dukorana, ba manager n'abandi bose, ndavuga uti reka reka aba bose ntawaniryohereza kurusha umugabo wanjye, ntawe nakunda kurusha umugabo wanjye nyine tu, bituma nifata. Ariko natunguwe no kureba umuyede wari urimo kunyubakira, mana yanjye ngashyukwa we, ibaze n'ukuri kw'Imana. Ariko buriya nawe nuko nakubitanye n'igitsina, bisaba mu buzima busanzwe ntayibonye ihagaze ubanza bitari bupfe kubaho. Ubwo nasubiye inyuma, Ildefonse numva yongeye gukuramo, arongera aranyaye, urumva yarayibitse nyine atarangije, arongera aranyara, arangije arambaye araje arambwira, mabuja ni ukuri umbabarire unyihanganire, kuri toilette yari yarimo umuntu kandi nendaga kwinyaraho. We yahise agira ubwoba bw'uko ngiye kumubwira nabi kubera ko nsanze ari kunyara ahantu hatemewe, ntazi yuko ahubwo yangije umuntu. Ubwo ndetse mbwira uti warangije, arambwira uti narangije, mitangaruka nje gutora ibase turahuye. Ndamubwira ahubwo njye umbabarire ni ukuri nkubonye bitunguranye, nkubonye mana we nabipanze nyine unyihanganire, urumva. Ubwo ibyo byarangiye arambwira uti oya nta kibazo, ndi gusa ahubwo njyewe nagira ngo usabe imbabazi kumfashe ndi kunyara ahantu hatemewe, ariko nikubwira ngo ibyo byose twavuganaga ntabwo ubwenge bwari buri aho. Ubwo basi yikubise hasi n'ubundi amazi ahita ameneka. Icyo nakoze narunamye ntora ibase, amajije gutora ibase nisubirirayo, ndagenda ubwo Ildefonse atasubira kubaka nyine, ndagenda njya mu nzu. Mana we ngeze mu nzu numva ibintu byose biradogereye, ndavuga se bayiki nuko mbonye ubwambure bw'umuntu nyine. Mana ari ukuntu ubona ikintu kumva nturi hamwe, kumva mu mutwe birajagaraye, kumva ufite akavuyo kenshi, ukumva ntuzi uko umeze. Ninjiye mu nzu numva nibyo nari ndimo gufura, numva nabyo rwose wapi, numva mu mutwe ibintu birivanze, ndetse bayiki ko numva ngize akavuyo kenshi, nkwicara nkahita mpaguruka. Mana we nabuze amahoro, mbura amahoro. Ariko ubwo hashize nk'iminota nk'ibiri numva ariko mu gitsina harimo imisonga, numva gitangiye kuzamo uburyaryate, gitangiye kurya. Mari numva hatangiye kuzamo imisonga. Urabizi iyo umugore nyine yashyutswe ukuntu hari ukuntu wumva hari akantu kari gutereramo indani. Mana yanjye mbega akantu kabuza amahoro we, kari akantu kabuza amahoro. Mani bari bagutera umushyukwe, urumva. Mani karatera kakaguma gatera, ukajya wumva ni umusonga, ukajya wumva ni umusonga uri gutera mu bintu ukibaza karavamo bigenze bite. Mani noneho umushyukwe urakwica ku buryo kugira ngo gashire aba ari amahirwe. Njyewe ninjiye mu nzu gufura birananira neza, ndona bamfata umwenda rumva biranze. Ndavuga uti ndabigira nde, nahise mfata imyenda njya kubika muri dushe yo mu nzu, ndavuga uti nzaba mfura. Ariko nahise mvuga uti ibi bintu ntabwo birakunda, uyu muhungu namubona n'ibyibuze niyo yayikoza muri mwe. Nahise numva muri njye mbikumbuye, kandi kuko ari we nari nabonye, numvaga umushyukwe mfite nta n'undi muntu mufitiye, numvaga
ari Defonse wenyine. Mva none nkibaza se naryamana n'umufundi gutera niba ari umufundi niba ari umuyede bakubanze ko ari umwubatsi ndavuga naryamana nawe ni koko. Ubwo byagumye kunshanga hashize akanya ndavuga uti ariko bari kuza kunywa amazi mu nzu. Urumva uwashakaga amazi yarazaga akinjira agasuka amazi akagenda. Nese mvuga uti umuhungu kugira ngo mugushe nta bundi buryo pe nta bundi buryo. Nahise mpindura imyenda, nahise nambara agakanzu. Urumva hari agakanzu ngira k'umukara mani gataratse iyo nunamye n'igitsina urakibona hafi, mva urakibona neza. Naravuze uti reka mpindure, ariko kuko narakunnye cyane ndavuga uti ariko hari ukugenda imyeyo ikagenda inanaba abantu bakayibona. Reka nambaremo agasuve, nambaramo agasuve k'umukara. Urumva ndangije ndavuga uti kanguma muri salo nanjye ntege Defonse. Noneho wumve ngo nagiye kumva ngo Defonse ari kuvugira kuri telefone mu idirishya, mpita neguka mpita murunguruka mu idirishya mbona ari hakurya ari kuvugira kuri telefone, ariko ari kuza agana ku muryango. Umva mvuka y'imbwa imanuka ihiye, wavuze ko yahise aza mu nzu aje kunywa amazi. Ariko hashize akanya nyine ari kuri telefone, sinzi umuntu bavuganaga, numva barimo baranavugana nabi. Ibyo birangiye yahise aza ku muryango arakomanga. Noneho ariko ubwo njye nkibibona kari kuza ku muryango nahise mfata itorosho nsuka n'amazi. Mva nabikoze vuba vuba, nahise njya mu cyumba vuba vuba nyine muri dushe hamwe nashyize amabasi, mfata ibase ndakumbitamo itorosho nza nirukanka kugira ngo Defonse niyinjira asange ndimo gukoropa. Nanjye narabizanye mbishyira aho ngaho ndetse kubijyamo ataraza kuko nta gahunda yo gukoropa nari mfite. Manika nkubwire umushyi ukuraryana. Noneho njyewe niba hari sinzi ibintu byambayeho, nibura muhungu yari afite imiti, njyewe nabaye nkibona igitsina cye gusa. Mani cyari gihagaze, niba uko wenda yari yashatse kunyara ahari wenda igihe kinini, niba wenda simbizi, nasanze gihagaze mani kimeze gutya. Ndavuga uti ibintu biracyabaho. Naherukaga umugabo wanjye mbere yuko yitaba Imana, ibintu biracyabaho. Nzi ko ntakongera gushyukwa mu buzima, ariko nkibona iriya mboro ya Defonse nahise numva ibintu muri njye bitandukanye. Numva ibintu biratandukanye, numva umubiri wanjye hari ibyo ukeneye kandi ubikeneranye inzara byahatari. Nanjye naramuraririye ku muryango. Hashize akanya nibura njye kubona mbona ateye intambwe aza ku muryango. Nubwo ntari ndishuwa ko aje kunywa amazi, uwo mwanya nkibona aje ku muryango nahise njya hirya hafi ya cya gicupa cy'amazi, mpita mfata itorosho mpita nyikamura, mpita ntangira gukoropa. Ndunama narose nanakoresha rakirete, ndunama ndakoropa ngiye kumva numva umuntu arakomanze. Ndavuga uti byanga byakunda n'iri Defonse. Ndavuga uti karibu abarinjiye, ndasanga n'iri Defonse. Akinjira ubwo nahise neguka ndamubwira ngo uje kunywa amazi. Yego naje kunywa amazi. Ubwo umuhungu akimbona mukunsubiza ngo yaraje kunywa amazi, yavuze ari guta inkonda. Mani ikibero cyose cyari kiri hanze. Umuhungu yavuze ari guta inkonda, arambwira uti narinje kunywa amazi mabuja. Ndamubwira uti nta kibazo kaya igikombe ngikiriye. Ndonamye ndikoropera nigira nkaho ntanamwitayeho. Umuhungu yaraje afata amazi aranywa. Niba kwihangana byaramunaniye yambwiye utari kumabuja wambaye neza, iyo wifata ukambara gutyo koko hano hari ibitsina gabo ubumva utari kutwangiza. Ubwo mu mutima nahise mvuga uti bitangiye gukora. Ubwo ngira nakomeje ndakoropa ndamubwira shaye Defonse ntukajye ukabya. Arambwira uti baba we mabuja uti nukuri kw'Imana ndumva natera intebe hano nkicara nkakureba nkaguma